يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله حق تقوى وراقبوه في السر والنجوى قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون shimwe n'ikuzo bikwiriye Allah subhanahu wa ta'ala we waremye abantu ariko abarema abaha ibibaranga bitandukanye yaba imiterere yabo yaba imitekerereze yabo yaba amabara yabo ndetse n'inkomoko zabo ibihugu amabara indesho n'ibindi ibyo byose Allah subhanahu wa ta'ala yaremye abantu ariko abibaha bitandukanye byose bidasa ariko nanone arangije ahuza imitima y'abemera mana ndahamya ko nta yindi mana iriho kandi kwiye gusengwa mukuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala kandi ngahamya ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwe y'Imana akaba n'umugaragu wayo Allah subhanahu wa ta'ala yamwohereje kuri yisi amuha amategeko y'idini yuzuye kandi atunganye akaba yaraje gusozereza intumwa zose n'abahanuzi Abavandimwe Islam muri iminota mikeya tugiye kwibukiranya ku kintu cyangombwa cyane abantu bakwiye gusobanukirwa mu buzima bwabo bwa buri munsi icyo nta kindi ni uburyo abantu banyuranye mu mitekerereze ariko kunyuranya mu bitekerezo bikaba bidasobanuye yuko byabyara urwango mu mutima uwo mutabona kimwe iki cyangwa se kiriye turaza kubona ukuntu hari ibiremwa biturusha twebwe nk'abantu ubwiza biturusha agaciro biturusha ndetse n'uburyo bwo kwiyegereza Imana subhanahu wa ta'ala ariko nabyo byagiye bigira aho bitabona kimwe bimwe mu bintu cyangwa se bikagiraho batabona kimwe ibibazo runaka ariko turaza kubona ndetse bamwe bari intumwa z'Imana ndetse bamwe ari n'ababyeyi babandi ariko umwana n'umubyeyi we kandi bose ari intumwa z'Imana hakaba hari igihe batakumvikana ku buryo wenda bwo gukemura ikibazo runaka babahuye nacyo turaza kubona ingero ibadallah bavandimwe Islam innal khilaf wal ikhtilaf fil ara wal afkar amrun tabi'iyun bavandimwe Islam gutandukana no kunyuranya mu bitekerezo kuba umuntu yaba afite uko abona ikibazo runaka nundi nawe afite uko akibona mu rugo umugabo n'umugore hari igihe bagira ikibazo bakakibona mu buryo butandukanye bakagishakira n'ibisubizo mu buryo butandukanye ariko ibyo ntago bigomba gukurikirwaho no kuvuga ngo uwo mwatandukanye mu gitekerezo abe umwanzi wawe hanyuma ni muhura hariya hanze uzamurebe nabi nawe akurebe nabi kuko hari ahantu mwahuriye mutanga ibitekerezo binyuranye anyuranya nawe mu gitekerezo bivuga ngo kunyurana mu gitekerezo ni kamere ibyo ni ngombwa ko bibaho kuko naga abantu batekereza kimwe ntabwo bibaza kimwe nta nubwo babona ibintu kimwe nta nubwo banabisesengura kimwe ni nayo mpamvu iyo hagiye kuvuga ngo byagenda gutya buri wese abivuga ashingiye uko yabibonye ariko ahubwo ikibi ikibi ntaga ari kunyuranya mu bitekerezo ahubwo ikibi ni ukuvuga ngo ese ko tunyuranyije mu bitekerezo bisobanuye yuko uri umwanzi wanjye nanjye nka umwanzi wawe igisubizo ni oya kunyuranya mu bitekerezo ntabwo bisobanuye yuko umuntu aba ari umwanzi wawe kandi ngo bisobanuye yuko utazongera kumuvugisha cyangwa utazongera kumutorera salamu kuko hari ahantu mwahuriye ntimubone ikintu kimwe cyangwa agatanga igitekerezo kinyuranye n'icyawe ibyo ni byo tugomba kubisobanukirwa kuko niyo gahunda y'Imana yashyizemo abantu ni nayo mpamvu intumwa z'Imana n'abahanuzi bayo turaza kubona ingero ntago ari izo gusa ndetse no mu bamalayika ndetse no mu wasohaba b'intumwa y'Imana radiyallahu anhum abo ni abantu baturusha ubwiza imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala walam yaslamu min ikhtilafin fi ra'yi ariko ntabwo bigeze ubwabo bavuga ngo nabatagatifu ntago bagira uburyo batabona kimwe ibintu faqad ikhtalafa al-anbiya'u alayhim as-salatu was-salamu fi halatin muta'addida والوحي ينزل عليهم صباحا ومساء bavandimwe Islam intumwa z'Imana n'abahanuzi turaza kubona ingero zifatika haraho zagiye zibona ibibazo mu buryo butandukanye intumwa imwe ikakibona gutya n'indi ntumwa nayo ikakibona gutya ariko nta rwango rwabagaruri hagati yabo
ومن ذلك قصة موسى عليه السلام turaza kubona amateka ya Musa alayhi salam we numuvandimwe we Haruna bose Allah subhanahu wa ta'ala abahundagazeho amahoro n'imigisha byayo Musa na Haruna bose bari abahanuzi ba Allah subhanahu wa ta'ala murabizi ariko hari ibyo batabonye kimwe intumwa Musa alayhi salam lama dhahaba ila rabbihi wa taraka akhahu Haruna ma'a qaumihi Musa ubwo yafataga urugendo agiye kwakira amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala yasize Haruna umuvandimwe nawe wari intumwe y'Imana amusiga mu bantu babo ngo asigare akomeza kubigisha no kubahamagarira kurushaho kumenya Imana subhanahu wa ta'ala yamusigize umusigire we ku bantu be arabamushinga ariko Musa amaze kugenda abwira Haruna ati ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi'i sabilal mufsidin aramubwira ati nsigarira hangaha ku bantu banje genda giye ngiye kumva amategeko y'Imana kandi uramenye uzatunganye ukomeze guharanira kugira ngo bano bantu bagume ku murongo wa Allah subhanahu wa ta'ala fa'abada banu isra'il min ba'di Musa ijlan kama qala Allah ta'ala wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar Musa amaze kugenda abantu yarasiganye na Haruna badukanye icyaha gikomeye cyo kubangikanya Imana bafata ikibumbano cy'inyana hanyuma barangije baragisenga cyazahabu bari baragikoze muri zahabu barangize baragisenga bakigira Imana ya fanahahum Haruna alayhi salatu wassalam وقال لهم انما هذا من الشيطان وانما فتنتم به هانيما هارونا kuko yarasigaye ari kumwe nabo kandi Musa yaramubwiye ngo uramenye uzakomeze kwigisha abantu Haruna yagerageje kubabuza ariko baramunanira ababwira yuko iyo nzira bahise mari nzira ya shitani igamije kubatesha inzira gusenga Imana subhanahu wa ta'ala فلما جاء موسى عليه السلام وراى ما راى غضب Musa maze kuza agarutse asanga abantu bataye umurongo wo gusenga Imana ararakara cyane nkuko Qur'ani ibitugaragariza ivuga iti wa alqal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi Musa ararakara cyane nkuko Qur'ani ibitugaragariza hanyuma afata nibibaho yarafite byanditseho amagambo y'Imana biri hamategeko y'Imana kubera uburakari arabita abijugunya hasi Imana iti wa akhadha bi ra'si akhihi hanyuma afata umutwe wa Haruna aramufata amurakariye cyane atangira kumukurura wa atabahu ala dhalika qal hanyuma atangira kubwira Haruna amugaya cyane aramubwira ati qala ya Haruna ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'an afa'asaita amri aravuga ati yewe Haruna ese niki cyatumye igihe wabonaga abantu bamaze gutumurongo niki cyatumye utababuza ngo ushyiremo imbaraga bareke gusenga iki kigirwa mana aramubwira ati afa'asaita amri ese wasuzuguye umurage nagusigiye yuko ugomba gukomeza kubungabunga imyemerere y'aba bantu فكان موسى يعتب على هارون ويطالبه بموقف اخر غير الذي فعل هانغاها نكونيرانيا mubitekerezo Musa araje arakajwe n'uburyo yasanze abantu barataye umurongo anagaye cyane bikomeye umuvandimwe we Haruna nawe wari intumwe y'Imana ariko arangije aramubwira ati biragaragara yuko wanyuranyije nibwiriza ryanje ariko Haruna sufuka ko ntacyo yakoze Haruna yaragerageje ariko nawe harukundi yabibonaga bitandukanye nuko Musa nawe yabibonaga Musa alayhi salam yabonaga yuko Haruna yagomba gukoresha imbaraga n'izumurenge ariko bari abantu nibakore ntibasenga ibigirwa mana Haruna nawe yabikoze mu rugero ruringaniye agiye no kuvuga impamvu ngo Qur'an igaragaza impamvu yatumye adakomeza cyane kubatsimbararaho ngo akomeze kubahagarara hejuru ababuze icyo kintu Haruna aravuga ati igisubizo cye yatanze aravuga ati yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli mu Haruna hamwe nubwo Musa yarakaye murumva yamufasha ubwanwa n'umutwe yaramukurura ariko Haruna we yamusubije mu buryo acishije bugufi cyane aramubwiye ati yabna aramubwiye ati yewe
wa muvandimwe mwene mama niryo jambo yakoresheje aramubwira ati yewe mwene mama aramubwira ati la ta'khudhu bi lihiyati aramubwira ati uramenye wikomeza kumfata ubwanwa bwanjye ubukurura wala bi rasi ntukomeze no kumfata umutwe reka nkubwire impamvu aramubwira ati inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il aramubwira ati je impamvu yatumye ngeraho ngaho nkabihorera nuko nabonye bagiye gucikama ibice noneho ngeze aho ndabireka kugira ngo nkomeze kubungabunga ubumwe bwabo no kuba bakomeza gushyira hamwe niyo mpamvu ntakomeje kubabuza cyane kuko nasanze bigiye kubatatanya icyo ngicyo nacyo ngihagaciro nkomeza mbandekeye aho ngaho kugira ngo badacikame ibice ukazaza ukambwira uti nagusize mu bantu bahuje none warabatatanyije bavandimwe Islam murumva Musa na Haruna uburyo babona icyo kibazo cyari gukemuka buratandukanye cyane Musa waravuga ati wagombaga kubuza gusenga ibigirwamana icyo byabyara cyose ariko bakaba bari kugusenga imana noneho abashaka gusenga imana bakajyukwabo nabashaka gusenga ibigirwamana bakajyukwa iyo uko niko Musa we yabibonaga Haruna nawe akavuga ati njyewe nari nakomeje kuzirikana umurage wampaye yuko abantu ngomba kubabungabunga simbatanye hanyuma icyo nshaka kuvuga urumva ko banyuranyije mu bitekerezo kandi nta rwango bari bafitanye bari abavandimwe bari n'intumwa z'Imana bose alayhi musallatu wassalam Musa yarakajya nubwo amufata ubwanwa aramukurura ariko Haruna alayhi salam ntabwo yamusubije nabi cyangwa mwereke ko ari umwanzi kuko banyuranye bakanarakaranya ahubwo yakomeje kwesha ijambo ryumvikanamo ko ari umuvandimwe we aramubwiye ati yabna aramubwiye ati mwene mama iryo ni ukumwibutsa yuko akizirikana ubuvandimwe bwe n'ubucuti bwe kabone nubwo bagiranye gutandukana mu bitekerezo bavandimwe Islam icyo ni kigaragaza yuko kunyuranya mu bitekerezo ni ibintu bisanzwe mu buzima bw'abantu tugomba no kugira n'ubushobozi bwo kubyakira abantu bose ntago bashobora gutekereza kimwe kuko ntago turi abamalayika nta nubwo turemetse mu buryo bumwe abantu bose Imana yabaremye mu buryo butandukanye batekereza mu buryo butandukanye ibyo tugomba kubyakira nta nubwo bigomba no kubyara n'urwango ngo kanaka uriya ni mubi byagenze gutya hari igihe twahuye tuvuga ibitekerezo bitandukanye ameni khalifu ibyo ngibyo mu buyisilamu ntabwo ari byo ntabwo kunyiranya mu gitekerezo bisobanuye urwango ntabwo bisobanuye ko mutavugana ntabwo bisobanuye ko mutari abavandimwe mugomba gukomeza gucunga ubuvandimwe bwanyu kandi mukemera ko bishobora kubaho iyo ni kamere muntu niko bimeze urugero rwa kabiri nanone Musa alayhi salam ikhtalafa mal khidri nanone intumwa Musa alayhi salam nanone yagiranye kunyirana mu gitekerezo hamwe n'umugaragu w'Imana wari intungane cyane witwa Khidri alayhi salam nkuko mubizi fawajada abadan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma Musa alayhi salam Imana yashatse kumwereka yuko hari abandi bagaragu Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ingabire kandi zikomeye cyane nibwo Imana yamuhuje n'umugaragu w'Imana witwa Khidri nkuko bigaragara muri suratul kaf ariko Khidri yabwiye Musa aramubwira ngo fa initabatani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra aramubwira ati Musa rero niba ushaka ko nkwigisha mu bumenyi Imana yampaye nuramuko nkurikiye ibyo nkora uceceke ntugire icyumbaza urebe gusa kugeza iyo nzakubwira ibisobanuro by'ibyo nakoze fantalaqa baragenda batangiye urugendo Musa agiye kwiga bahura n'umusore hatta idha laqiya ghulaman hanyuma arangije bamaze guha n'umuntu w'umusore Khidri abaramwishe kandi yari yamubwiye ngo nunkurikira ntugire ikintu mbaza ibyo nkora byose ntugire icyo wongera Musa itavuga ati aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin Musa itamubaza ati se wa mugabo we ko ndebe uyu musore umwishe ni gute ushobora kwica umuntu w'inzira karengane nta cyaha yakoze nawe nta muntu yishe ikosa rya mbere Musa bararikoze arabajije kandi yamubwiye ngo ntagire ikintu amubaza Khidri aramubwira ati ariko sinakubwiye ko nunkurikira nta kigomba kubaza
Musa aramubwira ati ndagusabye imbabarire nyihanganira ntago nongera ubu ngubu nibagiwe basi imbabarira dukomezanye barakomeza bagera imbere nkuko suratul kafi bigaragaza ubwo nagira ngo twihute hanyuma bageze imbere ubwato baza kubona ubwato hanyuma Khidri alayhi salam ahita butobora arabupfumura ubwato buri mu mazi Musa aramubwira ati akharaqtaha litughriqa ahlaha aramubwira ati se ni gute utoboye ubu bwato dorura bupfumuye amazi agiye gutera abantu imbere ubwo urabona utagiye koreka abantu bari muri ubu bwato Khidri aramubwira ati wa mugabo we sinakubwiye yuko ibyo nkora byose ntacyo iri bumbaze barakomeza bageze imbere nanone baza kubona igikuta kigiye kugwa hanyuma Musa aragitunganya kigira neza Musa aramubwira ati aka kazi ukoze la ushita la takhatta alayhi ajra iyo ushaka abantu bari kuguhemba bakaguha igihembo cyaka kazi wakoreye Khidri aramubwira ati hadha firaqu bayni wa baynak aramubwira ati wa mugabo we rero aramubwira ati nagusabye kuva kare ibyo ubona nkora ntugire icyo ubaza uceceke ukurikire ndaza kukubwira uko bimeze hanyuma rero banyuranye mu bitekerezo ku nshuro ya gatatu Khidri ahita amubwira ati hadha firaqu bayni wa baynik aramubwira ati ubu ngubu rero iki ngiki nicyo kidutandukanyije nge nawe ubwo ngubwo sa unabiuka bitawiri ma lam tastati alayhi sabra aravuga ati ubwo nyuma ndaza kukubwira ibyo utabashije kwihanganira ariko urugendo rwanje nawe ubu ngubu rurarangiye bavandimwe wa Islam abo bari abagaragu b'Imana ariko imitekerereze yari itandukanye hanyuma ubwo mbere nibwo Korani igaragaza ibisobanuro yatangiye kumuha kuri buri kintu cyose yakoze hanyuma soza amubwira yuko atari kubwi ibitekerezo bye ahubwo ryari itegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala bavandimwe wa Islam ntago ari abo gusa turacyakomeza kugaragaza intumwa z'Imana abahanuzi bayo uburyo banyuranye mu bitekerezo kandi atari ukuvuga ko ari abanzi ndetse bamwe ari n'abavandimwe babandi nkuko tumaze kubona Musa wa Haruna bari abavandimwe kandi ari intumwa z'Imana n'abahanuzi wal wahyi yanzil bahishurirwa na Allah subhanahu wa ta'ala ariko bagize gutandukana mu bitekerezo tugiye kureba urundi rugero rw'intumwa z'Imana n'abahanuzi nanone noneho umwe yari umubyeyi wundi tugiye kureba nanone Daud wa Sulaiman alayhi masallatu wassalam nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an atugaragariza wa Daud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin ففهمناها سليمان وكلا اتينا حكما وعلما الله سبحانه وتعالى aratwerekana none urundi rugero rwa kabiri intumwa z'Imana n'abahanuzi umwe yari umwana wundi undi ari umubyeyi we Daudi ni umubyeyi wa Sulaiman bose ni intumwa z'Imana n'abahanuzi b'Imana urumva basangiye amaraso umwe ni umubyeyi wundi hanyuma banasangiye ubutumwa bw'Imana kuko bose ni intumwa z'Imana n'abahanuzi bayo ariko hamwe nibyo ikhtalafa fil hukm hamwe nibyo hamwe nuko umwe ari umwana wundi undi ari umubyeyi wundi hamwe nuko bose ari intumwa z'Imana ariko bagize kubona gukemura ikibazo cyabagezeho bagikemura mu buryo butandukanye baranyuranya Imana iratubwira muri iyo aya amaze gusoma Imana iravuga ngo wa Dawuda wa Sulaiman nimwibuke Daud kandi ari umubyeyi wa Sulaiman munibuke Sulaiman idh yahkumani fil harf hari nibuke ngo igihe bacaga urubanza rwari urubanza rw'amakimbirane hagati y'abahinzi n'aborozi umuhinzi n'umworozi biragaragara ko amakimbirane hagati y'abahinzi n'aborozi nayo yakera cyane uruva kuva ku gihe cya Sulaiman na Daud abahinzi aborozi boneshereza abahinzi bikabyara ikibazo bivuga ngo ni bya kera cyane umuntu yari afite ihene rero hanyuma ihene ze zize kujya mu myaka y'undi mugenzi we zirayangiza zirayona zirayirangiza barangije uwo muhinzi n'umworozi bajya gucisha urubanza kwa Daud alayhi salam babanjirije ku mubyeyi
baramubwira bati yewe Daud dore uko bimeze ngiye narahinze uyu muntu iheneze amatungo ye yaje yangiza imyaka yange yose arayirangiza none turagusabye udukize turabigenza gute ikirego cyanjye niki Daud alayhi salam hakama bimaraa Daud alayhi salam yakijije urubanza uko byumva arababwira ati wowe rero ufite imyaka yoneshejwe yangiritse genda ufata amatungo yuri ya muntu yakoneye uyitwarire ubwo buri yishyuye be birarangiye uwo ni Daud niko yacirwa urubanza bivuga ngo amatungo yakoneye uyatware hanyuma ubwo ababaye yawe biye birarangiye bageze kwa Suleiman umuntu ntiyanyurwa baravuga bati oya reka tujye kubaza na Suleiman alayhi salam bageze kwa Suleiman acurubanza mu buryo bunyuranye n'uburyo Daud yaruciye Suleiman aravuga ati uko nyemona uru rubanza rwakemuka uko izimpaka nazirangiza wowe warufite imyaka yoneshejwe genda utwara ari amatungo yakoneye yakwangirije nurangiza uyagumane ariko atari ukuyitwarira burundu ahubwo urayatwara ubu yafite uyakama amata ifumbire niba ari ibyo ugomba kuyatwaraho mu mizigo n'ibindi agukorera imirimo itandukanye hanyuma wa wundi wari uyafite wa mworozi agenda ajye mu myaka yawe ayitunganye niba ari yongera gutera tere ibyo biba bibe ayizamure ayiteho ayifumbire kugeza ubwo azayigeza ku kigero yari iriho nimurangiza buri wese asubize mugenzi w'ibyo urumva urwo rubanza ruratandukanye cyane urwo rubanza ruratandukanye cyane ko nukunyiranya mu bitekerezo nukunyiranya mu buryo bwo gukemura ikibazo umwe ayibona gutyo ndayibona gutya kandi bose ni intumwa z'Imana n'abahanuzi umwe ni umubyeyi wundi bivuga ngo nta rwango ruri hagati ya ariko kubera wenda ko umuntu ashobora kuba yanyuranyije naye mu gitekerezo havamo urwango rukomeye aho anyuzuka hanyuza umuriro unalani usi nta salamu napfa sinzamusarira kuko hari ahantu twanyuranye iyo ni imitekerereze mitoya cyane hanyuma rero Suleiman amaze guca urubanza mwumvishe ko urubanza ruranyuranye uburyo baruciye Daud yavuze ngo uwoneshejwe amatungo yitwarire burundu yiyishyure Suleiman aruciye avuga ngo oya ntayatware burundu ahubwo amatungo nagenda yafate aba yabyaza umusaruro ifumbire amata n'ibindi hanyuma wa wundi nawe woneshejwe agenda afate ya myaka ayiteho ayitunganye nayigeza ku gipimo no ku kigero yari iriho ayimusubize nawe musubize amatungo kandi Allah subhanahu wa ta'ala imana muri yo sura muri yo aya nasomye imana igaragaza ko fafahamnaha Suleiman sawaba Allah subhanahu wa ta'ala hukma Suleiman ala hukmi Daud imana subhanahu wa ta'ala muri ayikomeza yagaragaje ko waciye urubanza neza ni Suleiman ariko Allah kugira ngo atuburire wenda tutaza kwibeshya ko Daud yabikoze gutyo ko yari umuswa Imana iko hita ivuga ngo wakulla ngo kandi buri wese muri abo ataina hukma wa ilma bose Imana iravuga ngo nubwo banyuranye ariko ntuwibeshye nda ko Daud watari umuhanga Imana iravuga ngo kandi bose twari twarabahaye ububasha n'ubushishozi ndetse n'ubwenge ariko banyuranye kuko bataremetse kimwe nagara n'abantu babiri batandukanye n'umwe ari umubyeyi wundi n'ubwo ndari umwana wundi n'ubwo bose ari intumwa z'Imana ariko n'abantu babiri batandukanye ariko Imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti fafahamnaha Suleiman ngo kiriya kibazo uko cyaje twashoboje Suleiman turakimwumvisha aragisobanukirwa neza niyo mpamvu yaciye urubanza rutu rwa Daud alayhi salam niyo mpamvu Imana yemeye yuko urubanza rwiza rwari urwa Suleiman alayhi salam Bavandimwe Islam urwondo rubanza nanone nukunyuranya mu bitekerezo ntago ari ibyo gusaba bavandimwe Islam ingero ni nyinshi cyane ariko turasozereza kurundi rugero rumwe nanone tutari twava ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi tuze no kujya no kuba malaika hatta al malaika fa fi sahihayn inna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ثبت في الحديث أيضا
اختلاف داود وسليمان في شأن المرأتين اللتين اختصمتا في طفل تدعي كل منهما أنه ابنها. والحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال كانت امرأتان معهما ابناهما جاء الذئب فذهب بابن إحداهما فقالت صاحبتها إنما ذهب بابنك وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكمتا إلى داود فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان ابن داود عليه السلام فأخبرتاه فقال ائتوني بالسكين أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل يرحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى. وفي الإسلام حديثي يوليكم لي صحيح البخاري ومسلم إلى غرقز نانوني أبرج سليمان عليه السلام mu kindi kibazo kigize kuza gitandukanye na kiriya cy'imyaka cy'abahinzi n'aborozi. Nanone haje urubanza kwa Dawud na Suleiman alayhi masallatu wassalam. Hari abagore babiri buri bose bari bafite buri wese afite umwana bari ahantu bari gukina abana batoya bose bari aho ngaho babashyize aho ngaho abana batoya buruhinja. Hanyuma ubwo igisimba kiraza gitwara umwana umwe kiramurya kiramutwara. Hanyuma ba bagore batangira kuvuga ngo buri wese avuga ngo ah uwo gitwaye nuwawe usigaye nuwanje ngo hari hatari habaho iterambere nk'iririho bashobora gupima bakamenya aho bahurira ariko ibyo urumva ni kera cyane ntabyo yari biriho ariko buri wese aravuga ngo umwana igisimba gitwaye nuwawe usigaye nuwanje undi nawe akavuga ati umwana ugiye nuwawe usigaye nuwanje urwo ni urubanza rukomeye cyane. Buri wese ashavuga ko igisimba gitwaye utaruwe usigaye ari wewe. Baragenda bajya kwa Dawud alayhi salam. Bagezeyo Dawud aravuga ati uyu mwana n'uyu mubyeyi ukuze ufite imyaka iruti y'umutoya. Ko niko Dawud yaciye urubanza. Yumvise ukuntu bari kwisobanura cyane amagambo aravuga ati ah wowe umukuru yani ntago aba babyeyi banganaga mu myaka aravuga ati umubyeyi mukuru niwe nyiri uyu mwana ubwo wowe umubyeyi ukiri muto wowe ihangane ubwo umwana wawe yagiye ariko ntibanyurwa baravuga bati reka tujye kwa Suleiman alayhi salam. Suleiman abatega amatwi yumva ikibazo n'ukuntu giteranje yabwiye ati mugende munzanire icyuma hanyuma uyu mwana mucemo kabiri buri wese atwara igipande n'undi gipande kuko ntago bishoboka yuko urubanza naruca mugende muzane icyuma mucemo kabiri hanyuma umwe atwara igipande n'undi atwara igipande. Suleiman yabikoze kugira ngo arebe uko babyakira kugira ngo arebe ko hari umuntu wawe warabyaye umwana akemera ko bamucamo kabiri ari umwana we bwite. Wa wundi mukuru ahita avuga ati reka mujye kuzana icyuma turabyemeye kabisa mucemo kabiri nta kibazo nchukue nusu na mungina nchukue nusu. Suleiman ahita avuga ati ah namaze kugusobanukirwa uyu mwana ntago ari uwawe ntago ushobora kuba ufite umwana wabyaye amaraso yawe hanyuma nurangiza wemere ko mucemo kabiri apfe ngo umwe atware igipande kimwe cy'imayiti ndo atware ikindi cy'imayiti naonekana sio mtoto wako biragaragara yuko ataru wawe ariko uwo ngo mukuru yahise avuga ati rwose nta kibazo ntarizia ndabyemera wa undi mutoya aravuga ati la tafali yarhamukallah wa undi mutana muga ati Suleiman usifanye hayo byo byihorere afadhara mutware basi nzajya mubona ari muzima ariho mpe mumuhamujyane. Suleiman aitavuga sasa uyu mwana ntagari wawe mukuru wowe uyu mwana ni uwo mutoya faqadha bihi lisughra aita curubanza yuko uwo mwana ari uyu mugore ukiri mutoya. Cyo nshaka kuvuga abantu b'Islam ubone intumwa y'Imana ni umuhanuzi ariko baciye urubanza mu buryo bunyuranye wa kullan ataina hukma wa ilma. Urugero rwa nyuma abantu b'Islam dusoza navuze nsozerezaho ni حديث صح في الحديث اختصام ملائكة الرحمة وملائكة العذاب في مصير رجل الذي قتل مئة نفس ثم خرج تائبا إلى القرية الصالحة ومات في الطريق أيحكم له بحكم القرية الظالمة التي عاش عمره فيها
وقتل من قتل أم يحكم له بحكم القرية الخيرة التي كانت وجهته إليها Bavan wa Islam aba malaika b'Imana nabo hari igihe intumwa y'Imana itwereka ko batumvikanye mu buryo bwo gukemura ikibazo twihuse hari hadithi igaragaza umuntu wishe abantu ijana murabizi iyo hadithi irazwi cyane umuntu yishe abantu 99 arangije ajya kubaza umumenyi aramubwira ati se ko nishe abantu 99 urabona Imana izambabarira Undi aramubwira ati reka da ibyawe byararangiye ni mu muriro Khalidina fiha uzaba migiye cyose umugabo aravuga ati okay niba ari gutyo reka nawe nkwice bwo nuzuza ijana nubundi mwisho wangu nuwo ngumbwiye ntacyo nkiramira ibyo ngibyo ni nimwe mu ngaruka zo gusubiza ibyo utazi mu idini kuko umuntu yamusubije ibintu bidashingiye ku bumenyi hanyuma uyu mugabo amaze kwica abantu ijana ajya kubaza undi mumenyi Ufuso abantu kiwara mubaza ati nisha abantu ijana. Ese rabo ni Imana izambabarira? Nabigenza nte. Uyu muyimenya mugi inama aramubwira ati Imana ni Ghafuru Rahim. Imana ni nyiri mu nyiri mbabazi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Imana ibabarira ibyaha byose aho biva bikagera. Nta cyaha na kimwe Imana itababarira. Ariko inama nakugira. Genda wimuke. Uve muri uriya mugi muri kirya gihugu wakoreye ibyaha byinshi. Nurangiza uje mu mugi wundi mu kindi gihugu gitunganye ukora ibikorwa byiza wicuze umugabo ashira mu bikorwa byiza nama afata urugendo aragenda ageze mu nzira umunsi we urahamusanga urupfu ruba rumugezeho amaze gupfa wonashangaragaza uburyo amalayika hari ibyo batabonye kimwe amaze gupfa haje abamalayika bibyiciro bibiri Haje abamalayika b'impuhwe z'Imana haza n'abamalayika b'ibihano by'Imana buri bose bamushaka kumutwara abamalayika bagiye kutumvikana kuri icyo kibazo bange baravuga bati uyu muntu yari umuntu mubi tugomba kumujyana mu bihano by'Imana twega abamalayika b'ibihano by'Imana tuko hapa abandi b'impuhwe nabo baravuga bati ariko uyu muntu yari afite iniya nziza yari agiye kwicuza nitwega abamalayika b'impuhwe tumutwara iyo ni ikhtilafu fi ra'i ahunga ho banyuranye mu buryo bari bukemura icyo kibazo buri bamalayika bano baramushaka nawe baramushaka Allah subhanahu wa ta'ala Imana subhanahu wa ta'ala yabohereje ubutumwa bwo kubakiranura ariko ubu bwabo babanje kunyuranya uko bagomba kwitwara aho ngaho abimuwe baramushaka nabibihano baramushaka bivuga ngo bose barahagaze itegeko ry'Imana riraza kubera ko bari bananiye kubyumva kimwe aho ngaho hanyuma rero itegeko ry'Imana Imana ibahishurira ibabwira ngo nimupime murebe ahantu apfiriye hanya mupime intera ihari kuvaho apfiriye kugera aho yakoreye icyaha no kuvaho apfiriye kugera aho yaragiye kwicuriza muri wa mugi mwiza murebe aharuta handi ni hehe ni musanga aho yapfiriye yarakiri hafi cyane yaho yakoreye ibyaha ubwo aratwaga n'abamarayika y'ibihano by'Imana kuko yarakegereye handi yakoreye ibyaha atari yicuza ni musanga yaramaze kugenda urugendo runini Ya hahunze cyane asigaje urugendo ruto ngo agere hahandi yaragiye kwicuriza ubwo harakirwa umugambi wo kwera amaze kwicuza maze atwarwe n'abamalayika b'impuhwe z'Imana subhanahu wa ta'ala bapimye rero basanga ahasigaye ari hatoya naho yaragiye kugerayo ngo ajye kwicuza ubwo abatwawe n'abamalayika b'impuhwe z'Imana subhanahu wa ta'ala ibadallah إذا كان الخلاف في الرأي والاختصام في الرأي قد وقع بين أكرم الخلق على الله بفانغو إسلام نيبا إبريم نبي تغتف تمازي كوم فاي نونغا زيما نازي هجوة ونغا نمبجي يوني نونغا نوي أبا فاندي مغي نونغا زيما نبا حنوزي أبا ملايكا أبا صحابة بي نونغا إيمان رضي الله عنهم ما مكانتهم هم نونغا نكوبر بفتغتشلو غاكوم يچان أفضل هذه الأمة بعد نبيها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد وقع الخلاف بينهم
ariko nabo ubwaba basohaba hari ibintu batumvikanyeho ndetse na hadithi nwe imana ikabwira itegeko bakaryumva mu buryo butandukanye ففي المثال urugero rumwe لا يصلين احدكم العصر الا في بني قريظه ومسلم من غير ما يجي كبير بسحاب يرابغير تي mwese uko muri aha ngaha salatul asr ntiyagira umuntu yisarira handi hantu atari mu hantu bita muri babani quraiza mu bayahudi bitwaga gutyo na hantu runaka niho muri busarire asr mwese bageze mu nzira salatul asr iragera igeze habamo rai ebyiri haba ibitekerezo bibiri kuntu babyumvise bamwe baravuga ati intumwe y'Imana yatubwiye ko turasarira hariya hitwa muri Bani Quraiza abandi baravuga bati reka da rasul iki yashatse kuvuga nuvango twihute nitunyire ku ruhande n'ahandi ariko rasul nigera turasari ko hari ndi hadith ivuga ngo ayisari zagusanga uzasari fakhtalafu bagiranye kutumvikana aho ngaho mu gitekereza ariko gusa ubwo rero niba intumwa z'Imana abamalayika abasahaba b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam wal fuqaha wal ulama min ba'dihim nabandi bamenyi bakomeye hari ibyo babonaga umwe agasobanura hadithi ndo kayisobanura mu bundi buryo ariko bakundana bafitanye urukundo ku mitima yabo ntago rero bavandimwe islam cyo nshaka gusozerezaho kunyuranya mu bitekerezo amrun tabi'iyun ni ikintu gisanzwe mu mibereho y'abantu aho mukora ibyo mukoramo aho mukora nawe muhuji no murugo n'umugabo n'umugore n'abana bawe ntago mbona ibintu byose kimwe unaleta rai na wakaza nindi abasaba bintu nk'Imana sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana yagize n'igitekerezo bakabanza kwibaza ngo ya rasulullah ni wahyi turekeraho cyangwa ni ibitekerezo byawe natwe twongereho muri ghazwatu khandaq ariyo yitiriwe indaki indaki zo ngizo bagiye muri ya rugamba intumwa y'Imana yakoze strategy irangije ibajyana ahantu kugasoza ahantu muri Sahara ahantu abo barwanda nabo babareba bose ntaho bakwihisha Salman al-Farisi radiyallahu anhu umusahaba utarakomokaga muri ako gace ka hariya kwa Kobo ntaga indake bari bazize Farisi yari umusahaba w'umuperisi iwabo bari basanzwe bazi by'indake abazi intumwa y'Imana ati ya Rasulullah uru rugamba aha hantu tugiye muri strategy ya gisirikare ko mbona bita ko mbona hari imikibazo ese yaba ari wahyi no kwirwa ntanga igitekerezo cyangwa ni igitekerezo cyawe nange nguha ikindi rasul arambwiye ati ya rasulullah rasul arambwiye ati ni igitekerezo cyanjye muza ni ibitekerezo fashara alayhi amugira inama yuko bacukura indaki kubera yuko aho hantu abandi babamara abanzi babamara nta hantu bafite ho kwihisha nta hantu kuri Sahara hatagiranwa kwihisha bavandimwe islam abona abasohaba b'intumwa y'Imana nabandi bagiranye gutandukana mu bitekerezo nkabangira ngo rero ubutumwa tugomba kuvana muri izi nyigisho no gukurikira cyambere kunyurana ni ikintu gisanzwe mu bitekerezo icyakabiri kunyurana kururimi no mu mitekerereze ntibigomba kwimuka ngo bize ku mutima bibyara urwango rutarangira kubera ko kanaka wanyuranye na wahanahana kubera ko mwatanze ibitekerezo binyuranye iyo ni imitekerereze yo hasi ni imitekerereze y'abantu badasobanukiwe mujye mubona abadepite hirya no hino mujye mureba turebe n'ahandi n'ukuntu bimera abantu baratandukana abadepite bari gukora ibintu runaka mujya mwireye ku mateleviziyo bagafatana mu mashati kandi bose baturuka mu ishyaka rimwe bashaka kubaka kubera ko igitekerezo iyo gitinzweho abantu bakagitanga ibitekerezo binyuranye bakagitindamo umwe akazana ikingi icyo ndakazana kiriya baragihuza bakakinoza kikavamo igitekerezo kimwe gikoretse neza bitandukanye no ku muntu yavuga umwe wenda abantu bose bicaye hano bati ni uko nguko imeze ntacyo twongera kandi wende bafite ibindi ariko iyo babizanye n'undakazana ikindi bivamo kimwe gitanaze cyangwa se gikozwe neza a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr barakallahu lana fastaghfirullaha yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله وبه نستعين احمده سبحانه واشكره واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وفانو اسلام مغسوزه nkuko nabivuze gutandukana mu bitekerezo ni ibintu bisanzwe mu bibereho y'abantu ni nayo mpamvu nagira ngo mbwire abayislam
batangarize ko ntabwo mu muryango w'abayisilamu mu buyobozi n'ahandi nta byacitse bihari cyo ngicyo tukimenye tunagisobanukirwa ko wenda mwarumvaga muti harimo kutumvikana mu bitekerezo icyabiteraga n'ukubera ko byari mu gihe nyine cyo kutumvikana mu bitekerezo cyo gukora itegeko ry'umuryango w'abayisilamu Niba abantu bakora itegeko rizayobora miliyoni birumvikana nago bakwicara mu isegonda rimwe ngo bavuge ngo ebana biragenda gutyo byo nago byashoboka hagomba kubaho ikhtilafu firai kugira ngo ryategeko rize rikoretse neza umuntu akazana igitekerezo ndakazana ikindi hanyuma tukahatinda kugira ngo tubyaze tubihuze tuvanemo ikintu cyiza kibereye abayisilamu abagira ngo babwire yuko nta byacitse nta kibazo na kimwe gihari mu buyobozi bwanyu kandi tubasaba ko mwakomeza kubushyikira muri gahunda zabo nta kibazo cyacitse gihari rero wende abantu bicaye mu gicaro bitandukanye bavuga ibintu bitandukanye ariko ukuri nuko nguko nta kibazo gihari kidasanzwe byari kunyurana mu bitekerezo kandi byari bikwiye kuko ni mu gihe cyo gukora itegeko ubuse abantu bakora itegeko bakicara ijana bose bakagenda kinga umunsi umwe urwango turabyumvikanye birarangiye ariko icyangombwa kandi cyiza nuko iryo tegeko ryarangiye alhamdulillah nubu ngubu ryamaze no gusohoka mu igazeti ya leta ryaremejwe n'inzego zifite ububasha mu muryango bityo iryo tegeko muzarisome muzanarigezwaho mu buryo butari ubu ngubu wenda mu burebure ariko mu bitekerezo by'ibanze bikubiyemo wenda bitari binasanzwe mu mategeko yabanjije igitekerezo cya mbere hari guha umwanya n'abayisilamu muri rusange muri iryo tegeko riteganya bitigeze bibaho hari inama yitwa multaka Multaka nuvuga ngo ni nk'inama y'umushyikirano nk'uko tubona ubuyobozi bw'igihugu buteguye inama y'umushyikirano iyo ni inama y'umushyikirano inama rusange izagihuza ibyiciro bitandukanye by'abayisilamu nibura rimwe mu mwaka mu kwezi kwa Ramadan inshallah abantu bagahura ibyiciro bitandukanye abasilamu bose baturutse mu gihugu bakamara wenda nk'iminsi ngahe baganira bungurana ibitekerezo kubizabafasha uburyo umuryango wabo ukwiye kubaho mu bihe by'imbere cyo ni ikintu kitigeze kibaho mu mategeko ya mbere iyo nama yitwa multaka cyangwa si inama y'abayisilamu y'umushyikirano ikindi cyakabiri nanone iryo tegeko rikubiyemo harimo nanone guhagararirwa kw'ibyiciro byose abagabo abagore urubyiruko abikorera nabo barakenewe mu nzego zitandukanye batanga ibitekerezo abikorera imirimo itandukanye ubucuruzi n'ibindi bitandukanye ibyo byiciro byose birahagararirwa iryo tegeko riteganya ko bizahagararirwa ikindi nanone hari abafite ubumuga butandukanye Iyo tuvuze ngo guhagararira abafite ubumuga butandukanye ubu impamvu hano mu munsi y'igiti tutagira imisafu y'abantu bafite ubumuga bwo kutabona buriya nuko tayo tubatekereza kuko ntawe ubavugira mu nzego zifata ibyemezo impamvu twuba ku munsi y'igiti wa etage ariko tugashyiraho ama esikariye ntidusige aho abafite utugare tunyura buriya nuko nta muntu wo muri komite ngo avuga atari ko aba bantu nabo tubatekereza ibyo nabyo byarasubijwe rero ibyiciro byose bitandukanye bizahagararirwa hanyuma hajye hashyirwaho amategeko n'amabwiriza bisubiza bya ibibazo byabo bantu batandukanye nanone icyo nasozerezaho kigaragara muri iryo tegeko nanone ni uguha imbaraga n'ubushobozi bw'amategeko inama y'abashehe mu Rwanda kuko umuryango w'abayisilamu ni umuryango ushingiye ku idini ibyemezo nibyo ukora byose bigomba kuba bishingiye ku idini ya Islam ubwo rero ni ikintu kinyuza ubwenge kandi cyumvikana yuko urwego rw'inama y'abashehe rugomba kugira ijambo kandi n'imbaraga mu mategeko agomba kuyobora umuryango ushingiye ku idini ibyo ni ibintu binyuza ubwenge kandi byumvikana ntago ari bo bonyine ariko hagomba kugaragaramo ububasha abamenyi b'idini mu rwego rwabo babaho ubushobozi bwo kubasha gutunganya ibigomba gutungana neza Bavandimwe w'Isilamu cyo nasozerezaho nagira ngo nongere babwire ko umuryango w'abayisilamu ni amahoro nta kibazo gihari kidasanzwe ni kumvikana mu gitekerezo nk'uko navuze ni kamere birasanzwe ko twakwicara dukora itegeko tugatinda icyumweru kimwe tukagaruka tugatongana hari n'igihe abantu bafatana mu mashati ariko nta n'ibyabaye alhamdulillah ariko n'urugero nashakaga gutanga ariko tugamije kubaka hagamijwe icyiza dusoza yo dusabira Allah dusaba Allah subhanahu wa ta'ala akomeza arinde umwe bw'abayisilamu akomeza duhe gushyira hamwe yaduha ubuyobozi bwiza dukomeze tubufashe tubutere inkunga kandi dukomeze kwiyubakira umuryango wacu wa kiislamu ala wasallu ibadallah ala al-bashir an-nadhir asirajil munir laqad amarakumullahu bidhalika faqal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبي بكر عمر عثمان وعلي وأن سائر أصحاب نبيك الكريم وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأنصر عبادك الموحدين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم أنصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المسلمين اللهم وحد صف المسلمين اللهم اجمع كلمة المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة